Turarana zamu. Bose adahari, none se ndi igiti? Si ni umuntu se nk'abandi? Ah, igirayo kandi zamu. Kosora ni iya mbere, mama ye. Uyu munsi nafashe umwanzuro kudashobora kongera kungumya mu rugo. Muzehe Karasira rero, iki kinyobwa nkutuye cyitwa ikosora. Umugabo ukinyoye rwose ahorana akanyamuneza, ariko kandi ndabasaba n'ijambo. Niba bamwirukanye, ntabwo turi inyamaswa, turi abantu. Musaza wawe ndabizi umukunda kubi. Ubu ugira ngo nzongera no gusinzira? Ahubwo nakurahiye, ubu niyo ipusi itambutse hariya ku rugi itiriwe inarukora mba nayumvise. Kubera iki? Ikosora. Kayitare, ashaka unyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugiraho ijambo. Yewe, bose arya neza akiyahura. Jose, bimeze bite? Bisaba nyine gake gake. Umeze ute se? Nyine biragenda rero. Ese kuba mbona utishimye, ni ikihe kibazo? Shabyihorera, ibyo nyine bizi koko. Abantu nkureba nkabona ntazi ukuntu umeze. None se mu rugo bimeze bite? Ubwo nyine bari abakobwa bamuriye nabi, barengana, ndakumwika uje nari mukeneye pe. Papa w'umwana se bimeze bite? Na n'ubu nta kanunu ke. Ariko abahungu b'iki gihe babaye bate? Uzi ko bose babaye babi? Ubu ntatekereza ku mwana. Mbese shaka urumva yabitekereza? Ntabwo yabitekereza. Iby'iyi minsi bisigaye byaranshatse. No mu rugo kugira bakorohere, nawe nibo bo kugusamira hejuru. None babona bizagenda gute? Mbese jyewe namugira ngo birabareba? Ibyo ntabwo bibareba ngo ntabwo batunga ubuzima bwanjye, ngo sinzi ngo nigeze ngo ikirara. Umva namara. Josiah, Mama. Ni agahinda ku buryo numva mu gitondo ndabyukira iwanyu. Umva na mama. Basi si njye bari bunyure. Shaka kujya kureba nimba wenda we bari bukumve, ariko shaka. None se wowe ukimara kumenya gutyo, papa w'umwana ufite uwe mwanzuro? Uri kumva ko bizaherera hano? Egera mama wawe. Mama. Sha, mama kugira ngo umwegere nagenda nkegera umusozi, umuhanda, byibura yapfa gukera. Ese nawe utangira kuvuga ko mama wari umusazi? None se ntabwo aguha agaciro nk'umwana yabyaye? Uzi ko mama yenda kwiruka cyangwa? Kwiruka. Ikosora, ikosora. Sasa mufite amakarita angahe? Amakarito arahari menshi n'izindi stock. Mupakire, mupakire kabisa. Abakarani barashobora Bakire. gupakira. Bapakire arandi. Yego. Mupakire, ikosora ni ya mbere kabisa. Kabisa, ni iya mbere. Sasa, ni amafaranga angahe? Agakarito ni 9500. Aha. Bana, babwire bapakire kabisa. Cash ndaguhereza, ntugire ikibazo. Nta kibazo. Ntabwo urabizi aho ncururiza? Ndahazi. Bajyane amakarito yose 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 kabisa. Ikosora ni ya mbere. Mama ye. Yakutwaye. Ikosora kabisa, ubwire boss akomerezaho kabisa, ikosora number one. Ngo Josiane, karama, ntabwo ndavuga ngo ntuzongere kuntera agahinda unyita ngo mama, kuko guhera uyu munsi nafashe umwanzuro, ibyo kunyita ngo mama ubyibagirwe. Nk'uko wabyibagiwe cya gihe ujya kumpesha isema. Nataye ishema ku bwawe. Uyu munsi nafashe umwanzuro ko udashobora kongera kungumira mu rugo. Bizaba bamaze kubirambirwa, kwirirwa ukina n'umwana nta kintu kibasha gukora, ntacyo kimariye bene nyoko, ntacyo kimariye nanjye ubwanjye. Wintera impuhwe wigiteze mu mama wawe, kuko umwanzuro nafashe nta gukuka, ugomba kumvira mu rugo. Gusa umuntu urabona ndi bugiye kuko mbabariye. Umunsi utekereza nta by'imbabazi, nakubwiye ngo ntukomeze untera agahinda unyita ngo ni mama wawe, ko ntuzongera kunyita mama ukundi. Njye nafashe umwanzuro, kubana cyangwa uzambaze ngo urareshya. Nawagize amahirwe usohotse ngo musabire imbabazi. Basohotse imbabazi. Ubwo mfite ibyo kuvuga njyewe. Ngize amahirwe nabona umwanda uvuye aha. Nta by'imbabazi, ni umwanzuro nafashe udakuka. Ariko Josiya, Kuri iyi ugomba kumenya akazi kawe, ukamenya ko ugomba gukoropa inzu, ukamenya ko ugomba koza amasahani, guteka ibintu byose, n'uwo mwana nawe ukamwitaho. Dore ngusize ku rugo, sinshaka kongera kuza kumva raporo zawe na zamu. Sinshaka kumva ngo byagenze gutya, byagenze gutya. Kandi ntukambone gutya ngo ndi umuntu mwiza, iyo nashatse kurakara ndarakara. Babuze mwaramutse. None uyu munsi ko utasinziriye byagenze bite? Babuze. Mpamvu singiye se ntuyibona. Ubu ugira ngo nzongera no gusinzira ahubwo. Nakora ubu niyo ipusi itambutse hariya ku rugi itiriwe inarukora mba nayumvise. Kubera iki? Ikosora. Ahubwo ntugireho ndamusuzuguye. Somaho wumve gusa. Wayumvise ariko. Ibi ntibizakwica. Reka da! Ahubwo ibi biranyubaka. Reka rero nkubwire zamu, dore ndagiye. Sinongere kuza kumva raporo zawe n'uriya mukozi. Yuriyana se? Nkumubaza ibintu inuzamangambure yawe simbikeneye, simbishaka. Yuriyana? Reka da! Karengana rwose. Ahubwo ubundi bosi ajya asoma ku ikosora ngo akosore ibyakosamye. Ibi byakosamye ni ibiki zamu? Ariko rero ntukajye umbaza. Ntukajye umbaza. Reka nkubwire zamu, igihe cyo mubwiye cyo sinshaka kongera kumva raporo yawe n'uriya mukozi ngo wongeye kumucokoza. Turimo turumvikana? Yuriyana se? Yuriyana se hari ikibazo ngirana nawe? Ahubwo nahame hamwe ubwo nasomye ku ikosora turi bukosore ibitari. Yewe wimbwira amagambo menshi, igihe cyo nshaka kumva ni icyo. Urandenganya rwose. Ahubwo reka nawe utwo musigiye mura zirimo zirimo. Ahubwo se niba ugiye wakwitwaje? Oya nakoze, ndaza kuyinywa ningaruka. Nugaruka. Bose arya neza akiyahura. Inkwi zirya abahiye. Sha. Ariko ubwo nabonye ikosora, Yuriya, Yuriyana, nyoko uje aragiye, ninjye nawe sha nakuzaniye ikosora, enda ya ninjye nawe akiri ikosora wowe neza nyokobuja rukundo ngukunda kira. S'il vous plaît, nitwa Gisele, sinitwa Liliane. Niyo mpamvu neza nyokobuja, si ubundi uba wigira ibiki ubundi ko wanabyara? Ese ibintu icyo ufite? Ikosora intungamubiri, guhashya umunaniro n'ibindi byinshi, guhorana ubushyuhe. Ntiyagiye cyakora. Ariko ubonye ukuntu mabuja agiye asa? Mabuja nyine se bisa nkaho aho yandekura. Ariko se mbwira ukuntu umuneza ngo iyo adahari ngo njye nawe ngo hari ibyo nkubaza. Babara witsakuriza nta maguta se wowe bitera. Ariko se ubundi bitwaye iki ngize n'icyo nkubaza? Mwareka wanyishyira. Akiri ikosora. Yababa.